Okay guys, muhawe ikaze kuri uyu muyoboro wa YouTube, aho mugiye kujya muwakiriraho amakuru atandukanye. Aka kanya reka twinjire mu makuru avugwa hano mu karere ka Nyamagabe. Tugiye kubanza tuzenguruke muri uyu mujyi mukuru w'akarere ka Nyamagabe, twumve ngo ese ibiciro bihagaze gute ku isoko. Turagenda twumva buri kimwe cyose, twumve ngo igiciro gihagaze gute. Reka tubanze tuzamuke gake tugana muri etaje nshyashya, ubwo turabanza twumva ibiciro ngo bihagaze gute, ese ikiro cy'ibirayi kigeze ku mafaranga angahe, ese imyenda igeze ku mafaranga angahe, ese igihe ushaka gutega wagenda ku mafaranga angahe? Bitewe n'ikirometero ugenda rero, turagenda tubaza abamotari batubwire ngo ese mu birometero 5 umuntu yakishyura amafaranga angahe? Ibyo rero nibyo tugiye kuza tubaramburira mu makuru yacu. Ariko reka tubanze twegere hano muri etaje, tubanze tugende tubaze ibiciro ku myenda, ese imyenda igeze kuri angahe, ese ipantaro igezweho igeze ku mafaranga angahe, tubaze ese inkweto nziza igeze ku mafaranga angahe? Reka tubanze twinjire mu mujyi neza rero rwagati, twumve aho ibiciro bigeze. Wowe ukigera kuri uyu muyoboro wa YouTube, icyo usabwa ni ugukanda subscribe cyangwa s'abonner. Wowe utarakanda subscribe, ndagusaba ngo ukande subscribe ujye ubona ibiganiro byose tugiye kujya tubagezaho kuri uyu muyoboro wacu wa YouTube. Iyi YouTube channel igiye kujya itambukaho ibiganiro bitandukanye, wayita Gitare Wacu, ni ibintu byumvikana gusa nyine wowe icyo usabwa ni ugukanda subscribe, like and share. Let's go. Reka rero twinjire mu isoko rya Nyamagabe, dore ko ari naryo soko rikuru mu karere ka Nyamagabe. Reka twinjiremo rero twumve ngo ese ibiciro bihagaze gute. Turagenda tubaza rero tumenye ngo ibiciro ku isoko bihagaze gute. Murajya mutwandikira namwe muri comment mutubwire ese namwe aho iwanyu niko biri. Aha ngaha rero tugiye gutangira tubanze tubereke ngo imyenda igezweho imeze gute. Aha ngaha rero turabanza ducishemo amaso tubone kugereka, turagereka nyuma. Ukurikirane iyi videwo akantu ku kandi, ntugire aho ucikwa. Reka tubanze tuzenguruke mu isoko rero tumenye ngo ese imyenda igezweho ihari ni iyihe, imeze gute. Aha ngaha rero turazenguruka tureba buri kantu kamwe kose, tumenye ngo imipira y'imijapa igeze kuri angahe, amashati meza ageze kuri angahe, imipira y'imbeho igeze kuri angahe. Ibyo rero nibyo tugiye kubanza tukumva aho bihagaze. Reka rero tubanze turebe ngo bihagaze gute. Aha ngaha rero nari nkinjira mu isoko neza, aha urabona ko nari nkimara kugera muri etaje. Reka duhere ku nkweto. Inkweto nizo tugiye kubanza tukitegereza, tukamenya ngo ese inkweto igezweho ni iyihe, ese inkweto wahitamo ni iyihe? Namwe muraza kutubwira inkweto mwabonye igezweho, nyuma turagaruka tureba ibiciro zihagaze. Ukomeze kureba videwo kandi ntuyihutishe cyangwa se ngo uyikupe, kuko ushobora kuyihutisha ugahomba byinshi mu byo wari uje kureba. Murabona ko kabisa inkweto zimeze neza, ni za nkweto zigezweho. Abantu benshi rero ntabwo bari bazi yuko iri soko ryaba ririmo inkweto nziza cyane nk'izi ngizi zigaragara hano muri iri soko rya Nyamagabe. Reka rero tubanze twihere ijisho tumenye ngo inkweto igezweho ni iyihe. Inkweto urabona ko zigihari zose. Ukomeze kwihera ijisho, umenye ngo nawe ubaye uhageze wacagura izihe. Reka dukomeze rero twihere ijisho, gusa wowe ntiwibagirwe gukanda subscribe kugira ngo ujye ukomeza kubona ibiganiro byose bitambuka kuri uyu muyoboro wa YouTube. Ok, reka dukomeze no mu bindi byose tugereka, ariko guys, munyemerere tubanze tumenye ngo imyenda imeze neza iri hehe. Uyu ni umucuruzi rero, aha twari turi kuvugana igiciro, ari kumbwira ngo nitonde mbanze nitegereze neza. Aha ngaha rero ni mu isoko ry'ibirayi, ni ibirayi byaba ibyo kurya ndetse n'iby'imbuto. Nyamagabe rero murabona ko ari akarere kagizwe n'ibyiza gusa, kagaragara neza, karimo inyubako zishamaje ziteye neza, barahinga kandi bareza, nawe uri kubibona. Reka rero naho tubanze tunyuzeyo amaso, tumenye ngo bimeze gute ibiciro ku isoko. Reka noneho tubanze tugere hasi mu isoko ry'ibyo kurya, tube ariho duhera tumenya ngo ikiro cy'ibirayi kigeze ku mafaranga angahe, ikiro cy'ibijumba kigeze ku mafaranga angahe, buri kantu kose uraza gusobanukirwa, wowe gusa ukomeze ukurikire iyi video kugeza ku munota wa nyuma. Hose turagenda tubatembereza mu isoko, umenye nawe uko wahaha udahenzwe, umenye ngo ibiciro bihagaze gute. Reka rero tube aribyo tureba, reka twegere ahagana hirya gato, tumanuke twikoze mu isoko ry'ibirayi, nitumara kumva ibiciro mu isoko ry'ibirayi turikoza mu mbuto, tuva mu mbuto turajya mu bintu by'ibinyampeke ibiki byose. Ok guys, reka dukomeze tubanze tuhagere. Ok, aha ngaha umuntu yasabwaga gucyama gakeya, ariko guys munyihanganire, tripod kanjye kari kagize ikibazo, niyo mpamvu muri kubona video yari kugenda itameze neza binyeganyega, ariko munyihanganire, tripod yanjye yagize ikibazo, ariko guys mukomeze mukurikire iyi video, tubanze tumenye aho ibiciro bihagaze hano mu isoko rya Nyamagabe. Ok guys, aha ngaha ndi kugenda negera hano mu isoko ry'ibirayi.